ibintu isi itinya kurusha ibindi byose si indege z'intambara, tankisi, si amato y'intambara, ahubwo n'intwaro zubatswe ku buryo mu gihe zaba zikoreshwa hagati y'ibihugu bikomeye amateka y'ikiremwamuntu yahita afata indi sura. Mu myaka irenga 80 ishize ibihugu bikomeye byakoresheje amamiliyari y'amadolari mu kubaka misile zitagamije gutsinda intambara, ahubwo zigamije gutuma intambara iba ikintu giteye ubwoba cyane kuri buri ruhande. Iyo wumvise amagambo nka nuclear missile ushobora gutekereza gusa ku gisasu gikomeye, ariko kuri kurenza ibyo izindi ntwaro zifite ubushobozi bwo kwambuka inyanja, imigabane n'ikirere mu gihe gito, zitwaye imitwe myinshi ya nucleaire ishobora kwerekeza ku ntego zitandukanye icyarimwe. Niyo mpamvu zafashije guhindura uburyo isi itekereza ku mutekano, diplomasi n'intambara. Ikintu gitangaje kurushaho nuko ibihugu bifite izi misile bitazubakiye kurasa buri munsi, ahubwo zabaye nk'ururimi rw'ubutumwa. Ubutumwa bw'uwo ari we wese uzatekereza ku gutangiza intambara ko igishura cyayo gishobora kuba kinini cyane kuruta icyo umuntu yakwihanganira. Niyo mpamvu kuva intambara y'ubutita yarangira ibihugu bikomeye bitigeze bihagarika kuzivugurura. Buri gisekuru gishya kiba gifite umuvuduko urenze, ubushobozi bwo kugera kure kurushaho, n'uburyo bugamije kongera amahirwe yo kugera ku ntego mu gihe habaye amakimbirane. Ariko muri misile zose zigeze zubakwa hari 5 zigarukwaho cyane n'abasesenguzi ba gisirikare, 5 zubashywe, 5 zitinywa, 5 zitumye isi yose ikomeza kureba n'ijisho ry'ubwitonzi. Uyu munsi tugiye kuzimanukamo imwe ku yindi, ntitujya kureba amazina yazo gusa, tujye kumenya impamvu buri gihugu cyazubatse, icyo zihariye n'icyatumye ziba mu ntwaro zikomeye kurusha izindi ku isi. Kandi urugendo rwacu rutangira ku mwanya wa 5, misile y'igihugu gitugereranyije n'ibihangange bya Amerika n'Uburusiya, ariko igihugu kitigeze cyemera ko umutekano wacyo ushingira ku bandi. Ni misile yubakiwe mu ituze ry'inyanja, ariko ishobora guhindura amateka y'intambara mu kanya gato nko guhumbya. M51 ya France iri ku mwanya wa 5 ni misile France yubatse kugira ngo ntihazagire uwibeshya. Hari ibihugu bikomeye kubera ubunini bwabyo, hari ibihugu bikomeye kubera ubukungu, hari n'ibifite ingabo nyinshi kurusha abandi, ariko hari n'ibindi byahisemo indi nzira. Inzira yo kubaka intwaro imwe gusa ishobora gutuma umwanzi yongera gutekereza inshuro nyinshi mbere yo gufata icyemezo cyo kubitera. Iyi niyo nzira Ubufaransa bwahisemo. Mu myaka myinshi ishize bwiyemeje ko umutekano wabwo utazigera ushingira ku kindi gihugu. Bwashoye imbaraga nyinshi mu kubaka misile yiswe M51. Ku mpapuro ushobora kuyita misile, ariko ku maso y'abasesenguzi ba gisirikare M51 n'ubutumwa. Ubutumwa bwira isi ko niyo igihugu cyaterwa gitunguranye gifite ubushobozi bwo gusubiza igitero. Ibituma M51 bidasanzwe naho iba yihishe, ntabwo iba mu birindiro byo ku butaka, ntabwo iba ku bibuga by'indege, ahubwo iba mu mato manini ya gisirikare yubira mu nyanja akamara amezi menshi atagaragara. Tekereza inyanja nini y'isi, ahantu hitaruye, hatari radari nyinshi, hatagera amaso y'abantu, niho haba hihishe imwe mu ntwaro zihenze kandi ziteye ubwoba Ubufaransa bufite, ibituma kuyimenya mbere y'igihe biba ikibazo gikomeye. Kuko umwanzi ashobora kumenya ko Ubufaransa bufite M51 ariko ntamenye aho iri, ntamenye igihe ishobora kuva munsi y'inyanja, ntamenye n'ikizafasha. Iyo igihe kigeze misile iva muri submarine ikazamuka iva mu nyanja n'imbaraga zidasanzwe, iyo imaze kuva mu mazi moteri yayo irayitwara ikazamuka mu kirere ku muvuduko udasanzwe. Mu rugendo rwayo ishobora gutwara imitwe irenze umwe ya nucleaire, buri umwe ugashyirwaho ngo ushobore kwerekeza ku ntego zitandukanye. Ibi nibyo bituma misile ishobora kuba ifite ubushobozi bwo guhungabanya ahantu henshi icyarimwe. Ariko igitangaje kurushaho si umubare w'imitwe itwara n'intera yayo. M51 yubatswe kugira ngo ibashe kugera ku ntego ziri kure cyane y'igihugu cyayohereje. Ibyo bivuze ko submarine imwe y'Ubufaransa idakeneye kwegera inkombe z'umwanzi kugira ngo ibe ikibazo. Ishobora kuguma kure cyane, ikomeza kubibanga, ariko igakomeza no kuba ikibazo gikomeye ku wayitekerezaga nk'umwanzi. Niyo mpamvu M51 ikunze kuvugwa nk'inkingi y'ingenzi y'ubwirinzi bwa nucleaire bw'Ubufaransa. Si ifite imbaraga ziruta izindi ku isi, ariko yubakiwe ikintu kimwe cy'ingenzi, gutuma nta gihugu na kimwe cyatekereza ko Ubufaransa budashobora kwirwanaho. Ikindi rimwe na rimwe mu isi ya Geopolitics, intwaro iteye ubwoba si ifite iturika rinini kurusha izindi, ahubwo niyo umwanzi adashobora kumenya hiri. M51 ni urugero rwiza rw'uko ituze ry'inyanja rishobora guhisha imbaraga zishobora guhindura amateka y'isi. Ariko nubwo M51 itangaje, misile ikurikira irimo ikoranabuhanga rishya Amerika yubakiye imyaka iri imbere ntigamije gusa gusimbura intwaro ishaje, ahubwo yubakiye kuzagumana imbaraga za Amerika mu kinyejana cya 21. Iyo nta yindi ku mwanya wa 4 ni LGM-35 Sentinel, misile Amerika yubatse ngo irinde ejo hazaza. Mu gihugu byinshi byari bikiri kuvugurura intwaro zabyo, Amerika yatangiye kwibaza ikibazo kimwe gikomeye: ese intwaro zatubereye ingirakamaro mu myaka 50 ishize zizakomeza kuturinda no mu myaka 50 iri imbere? Igisubizo cyabaye kimwe: oya. Nibwo havutse umushinga ukomeye cyane wo kubaka misile nshya yiswe LGM-35 Sentinel. Izina Sentinel rifite ubusobanuro bukomeye, risobanura umurinzi uhora ari maso, kandi koko iyi misile yubatswe nk'umurinzi utajya usinzira. Si intwaro yubakiwe kuba nini kurusha izindi, si niyubakiwe guturika kurusha izindi, ahubwo yubakiwe kuba inyabwenge kurusha izindi. Mu isi ya gisirikare hari igihe ubwenge burusha imbaraga,
Sentinelle nicyo kimenyetso cy'iyo filosofi. Mu gihe ibisekuru byabanje bya misile byashingiraga cyane ku ikoranabuhanga ryo mu myaka yashize, Sentinelle yubatswe ishingiye ku buryo bugezweho bwo kugenzura, gutumanaho no guhangana n'ibibazo bishobora kuvuka mu bihe bizaza. Ni intwaro itekerezwa nk'igice cy'urusobe runini rw'ubwirinzi bwa Amerika, aho amakuru, satelite n'uburyo bwo kugenzura byose bikora nk'umubiri umwe. Abasesenguzi benshi bavuga ko imbaraga nyazo za Sentinelle zitari mu mubare w'imitwe ya nucleaire ishobora gutwara, ahubwo ziri mu kuba yubakiwe gukomeza gukora neza imyaka myinshi iri imbere mu gihe ikoranabuhanga ry'isi rikomeza guhinduka. Niyo mpamvu Amerika yihaye umwanya wihariye muri gahunda yayo yo kuvugurura ubushobozi bwa nucleaire, kuko mu rwego rwa Geopolitics igihugu kidatekereza imyaka iri imbere gishobora kuzisanga kirwana intambara yeje gikoresheje ibikoresho by'ejo hashize. Sentinelle ni igisubizo Amerika yahisemo kuri icyo kibazo. Hari ikindi gitangaje, iyi misile ntiyubakiwe kuba intwaro yonyine, yubakiwe gukorana n'izindi nkingi zose z'ubwirinzi bwa nucleaire bwa Amerika. Ibyo bituma igice cy'umutima w'uburyo igihugu gitekereza ku mutekano wacyo igihe kirekire. Niyo mpamvu nubwo itaratangira gusimbura burundu ibisekuru byayibanjirije, yamaze kuvugwaho nk'imwe mu ntwaro zizagena isura y'uburinganire bw'imbaraga z'ibihugu mu myaka iri imbere. Ariko nubwo Sentinelle yubatswe ngo irinde ejo hazaza, hari igihugu kimwe kitigeze gitegereza ejo, ahubwo cyatangiye kubaka ubushobozi bwa nucleaire buhoro buhoro, kugeza ubwo isi yose yatangiye kukireba mu buryo bushya. Kandi muri urwo rwego cyubatse misile yahinduye uburyo abantu babonaga ubushobozi bwacyo, misile yitwa DF-41, intwaro twahisemo gushyira ku mwanya wa gatatu. Iyi ni misile yahinduye uko isi yabonaga imbaraga z'Ubushinwa. Hari igihe isi yatekerezaga ko irushanwa rya nucleaire ari iry'ibihugu bibiri gusa, Amerika n'Uburusiya. Ariko buhoro buhoro hari igihugu cyakoraga mu ituze, kidakorana urusaku rwinshi, kidatangaza byinshi, ariko buri mwaka cyongeraga imbaraga zacyo. Icyo gihugu ni Ubushinwa. Mu rugendo rwo kubaka igisirikare kigezweho, hari intwaro imwe yatumye isi yose ihindukira ikareba. Iyo ni DF-41. Iyo ubonye iyi misile bwa mbere, icyagutangaza si ubunini bwayo, ahubwo n'ubutumwa buyiherekeza. Bivuga ko igihugu cyayubatse kitagishaka kuba umukinnyi usanzwe mu rwego rwa nucleaire, cyashaka kuba umwe mu bayobozi b'uru rwego. DF-41 yubatswe kugira ngo ibimwe mu nkingi z'ingenzi z'ubwirinzi bwa nucleaire mu Bushinwa. Icyayesheje izina rikomeye n'ubushobozi bwo kugera kure cyane, ku buryo ishobora kugera ku ntego ziri hakurya y'inyanja n'imigabane. Ariko intera yonyine si iteye ubwoba. Hari ikindi kintu cyatumye abasirikare n'abasesenguzi batangira kuyubaha. DF-41 ishobora gutwara imitwe myinshi ya nucleaire, buri umwe ugashobora kwerekezwa ku ntego zitandukanye. Ibyo bivuze ko misile ishobora kugira ingaruka ku bice byinshi icyarimwe. Iri koranabuhanga ryatumye isi itangira kureba DF-41 nk'imwe mu ntwaro zifite ubushobozi bukomeye mu rwego rwo gukumira intambara. Ariko hari n'ikindi cyagize idasanzwe. Ubushinwa ntibwayubakiye ahantu hamwe gusa, hari uburyo ishobora kwimurwa ikava ahandi ikajya ahandi, bigatuma kuyikurikirana no kumenya aho iri bitoroha. Mu isi ya gisirikare, iyo umwanzi atazi aho intwaro yawe iri, biba byamaze kumuha ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu DF-41 itavugwaho gusa kubera imbaraga zayo, ahubwo inavugwaho kubera uburyo yubatswemo kugira ngo ikomeze kuba ikibazo gikomeye kuwayitekereza nk'umwanzi. Abahanga mu bya Geopolitics bavuga ko kuva DF-41 yatangira kuvugwa cyane, isi yatangiye gufata Ubushinwa nk'umwe mu bakinnyi bakomeye mu rwego rwa nucleaire deterrence. Byari ikimenyetso cy'uko irushanwa ry'imbaraga za nucleaire ritakiri hagati y'ibihugu bibiri gusa, ahubwo ryatangiye kugira undi mukinnyi ukomeye. Ariko nubwo DF-41 ifite ubushobozi butangaje, hari misile imwe abantu benshi bita umuzimu wo mu nyanja. Ntibayita batyo kubera umuvuduko wayo, ntibayita batyo kubera ubunini bwayo, bayita batyo kubera ko ishobora kumara amezi menshi yishe munsi y'inyanja, maze umunsi umwe ikazamuka iturutse aho nta n'umwe wayitekerezaga. Iyo ni misile yamaze imyaka myinshi ifatwa nk'imwe mu nkingi zikomeye z'ubwirinzi bwa nucleaire bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza, Trident 2D5. Trident 2D5 iri ku mwanya wa kabiri, ni misile iva mu nyanja igatuma ibihugu byinshi bikangarana. Niba hari intwaro imwe yatumye inyanja iba kimwe mu bibuga bikomeye by'intambara z'iki gihe, ni Trident 2D5. Mu maso y'abantu benshi, inyanja isa n'ahantu hatuje, ahantu ubwato bunyura, ahantu hazwi nko mu bwami bw'amafi. Ariko munsi yazo hari amato ya gisirikare ashobora kumara amezi menshi atagaragarira ijisho ry'umuntu, kandi muri ayo mato hishe imwe mu ntwaro zubashywe kurusha izindi ku isi, Trident 2D5. Mu rwego rwa gisirikare hari ijambo rikunze gukoreshwa, second strike capability, ni ubushobozi bwo kuba igihugu cyakomeza kugira uburyo bwo gusubiza igitero nubwo cyaba cyagabweho igitero bwa mbere. Nicyo gituma Trident 2D5 iba intwaro yihariye, kuko igihe submarine yitwaye iri mu nyanja niba byoroshye kumenya aho iherereye, kandi niba utazi aho iri ntushobora kumenya igihe ishobora kugaragarira. Niyo mpamvu iyi misile ikunze kwitwa umurinzi utuje, ntivuga, ntigaragara, ariko ihora ihariye. Iyo igihe kigeze iva munsi y'inyanja nk'amazi ubwayo yifunguriye amarembo, mu kanya gato iba yamaze gusiga amazi inyuma, ikazamuka mu kirere n'umuvuduko udasanzwe. Ariko urugendo rwayo nyarwo rutangira nyuma yaho, mu kirere cyo hejuru cyane. Misile ishobora gutandukanya imitwe yayo ya nucleaire, buri umwe ugakomeza urugendo ugana ku ntego yawo.
nibwo abenshi bahita bumva impamvu Trident 2D5 yubashywe cyane, kuko ntabwo iba ari intwaro imwe gusa. Mu buryo bw'ubwirinzi bwa nucleaire ibishobora guhagararira ubushobozi bwo kugera ku ntego zitandukanye mu rugendo rumwe, ariko hari ikindi gituma ibihugu biyubaha, ni imyaka imaze ikora. Mu gihe intwaro nyinshi zagiye ziza zigashira, Trident 2D5 yakomeje kuvugururwa no kunozwa, ikomeza kuba imwe mu nkingi z'ingenzi z'ubwirinzi bwa nucleaire bw'ibihugu biyikoresha. Icyizere ifitiwe nicyo yatumye ikomeza kugumana umwanya wayo mu ntwaro zikomeye kurusha izindi. Abasesenguzi ba gisirikare bavuga ko hari igihe intambara idatsindwa n'urashe bwa mbere, ahubwo itsindwa n'ubushobozi bwo gukomeza gusubiza. Niyo mpamvu Trident 2D5 ifatwa nk'imwe mu ntwaro zafashije guhindura uburyo isi itekereza ku mutekano wa nucleaire. Ariko nubwo Trident 2D5 yubashywe cyane, hari misiri imwe y'izina ryayo rivuzwe abantu benshi bahita batekereza ku mbaraga zidasanzwe z'Uburusiya. Ni misiri yubatswe kugira ngo ibe ikimenyetso n'imbaraga, misiri yiswe n'itangazamakuru mpuzamahanga Satani 2. Abahanga bamwe bayifata nk'imwe mu ntwaro zikomeye kurusha izindi zigeze kubakwa n'ikiremwa muntu, kandi niyo ifite umwanya wa mbere ku rutonde. Iyo nta yindi ni RS-28 Sarmat. Iyi ni misiri Uburusiya bw'isi intwaro y'ikimenyetso cy'imbaraga zabo. Hari intwaro zubahwa, hari intwaro zitinywa, ariko rimwe na rimwe hari intwaro zihinduka ikimenyetso cy'igihugu cyazubatse. Mu Burusiya uvuze RS-28 Sarmat ntabwo uvuze misiri gusa, uba uvuze imwe mu nkingi igihugu cyubakiyeho igitekerezo cyacyo cyo gukumira intambara za nucleaire. Mu myaka ishize Uburusiya bwatangiye gahunda zo gusimbuza bimwe mu bisekuru bya kera bya misiri zabwo. Icyo bwashaka nticyari intwaro nshya gusa, bwashakaga ubutumwa bushya, ubutumwa bubwira isi ko nubwo ikoranabuhanga rikomeza guhinduka, ubushobozi bwo kwirwanaho nabwo bugomba kujyana n'igihe. Ni muri urwo rwego havutse RS-28 Sarmat. Izina ryayo ryatangiye kuvugwa cyane mu bitangazamakuru byo hirya no hino ku isi, bamwe bayita Satani 2. Iryo zina si ryashyizweho n'Uburusiya ubwabwo, ahubwo ni izina ryakunze gukoreshwa mu itangazamakuru no mu busesenguzi bamwe kubera ubunini n'ubushobozi bwayo. Icyatumye Sarmat yamamara si amagambo, nibyo ishobora kugaragarira mu rwego rw'ubwirinzi bwa nucleaire. Yubatswe nk'imwe muri misile zo mu cyiciro cya Intercontinental Ballistic Missiles zishobora kugera ku ntego ziri kure cyane. Ariko intera yonyine ntiyari ihagije. Abayikoze bashyize imbaraga mu kongera ubushobozi bwayo bwo gutwara imitwaro itandukanye yo gukomeza kuba igice cy'ingamba z'ubwirinzi bw'Uburusiya. Niyo mpamvu Sarmat yakomeje kugarukaho cyane. Igihe cyose havuzwe irushanwa ry'intwaro hagati y'ibihugu bikomeye mu isi ya Geopolitics, hari igihe intwaro iba ifite agaciro kuruta kuba yaraswa. Agaciro kayo kaba kari mu kuba ihari, mu kuba buri wese azi ko ishobora kubaho nk'igice cy'ubwirinzi bw'igihugu. Niyo mpamvu ibihugu byinshi bitareba gusa umubare wa misiri igihugu gifite, bireba ubushobozi bwazo, uko zivugururwa n'uruhare rwazo mu ngamba z'umutekano. Kandi muri ibyo biganiro byose RS-28 Sarmat ikomeza kugarukaho nk'imwe mu ntwaro zamenyekanye cyane mu kinyejana cya 21. Ariko hari ikibazo gikomeye kiruta ibindi byose. Niba abantu bafite ubwenge buhagije bwo kubaka intwaro zikomeye gutya, amaherezo azaba yahe? Igisubizo gitangaje nuko abahanga benshi bavuga ko izi ntwaro zubatswe mbere na mbere nk'uburyo bwo gutuma zitazigera zikoreshwa, kubera ko hagati y'ibihugu bifite ubushobozi bwo gusubiza igitero, buri ruhande rumenya ko intambara ya nucleaire ishobora guteza igihombo gikomeye kuri bose. Niyo mpamvu kuva intwaro za nucleaire zabaho, isi yakomeje kubaho hagati y'ubwoba n'ubwitonzi. Ubwoba bwo kuba zishobora gukoreshwa, n'icyizere ko ingaruka zo kuzikoresha zatuma nta ruhande ruzahitamo kuzikoresha, kuko ku iherezo imbaraga z'igihugu ntizipimirwa ku ntwaro gifite, ndetse zipimirwa no ku bushobozi bwo gukomeza amahoro igihe gifite izo ntwaro. Kandi wenda iyo niyo ntsinzi ikomeye kurusha izindi zose. Mu isi yuzuye amarushanwa y'intwaro, hari isomo rimwe ritajya rihinduka. Intwaro ikomeye kurusha izindi si yaturitse, ntiyatumye intambara itabaho. Ariko ikibazo gisigaye ni iki: ese ikiremwa muntu kizakomeza kubaho muri uwo mubare woroshye hagati y'ubwoba n'amahoro, cyangwa umunsi umwe amateka azahinduka mu masegonda make mu gihe nk'icyo guhumbya? Icyo gisubizo kiracyandikwa. Naho njye ndi kwizera imikata. Tubonana ubutaha.